Hey yo, what's up, what's up? Uyu ni umuhungu wanyu DJ Rembo, iyi ni Lafotoria Magazine. Nuko kwibaza impamvu uyu musore afite swag ameze neza bya hatari yambaye neza, ni muri iyo mpamvu twabatumiyemo umutumirwa gukora imideri yitwa Lee Collection. Atubwire uburyo abikora, ndabizi ko n'abatabikunda biri burangire mubikunze. Iyo wambaye neza, ugaragara neza. Bakunzi ba Lafotoria Magazine rero ngira ngo byose mwabyiboneye ibijyanye n'imideri mbiye kubwanjye rero nahisemo aka gashati murabibona namwe karambere ya nawe ushaka hari icyo washimye mu byo twakweretse cyane n'ibindi bihari wagera ukareba ni Lee Collection. Twicaye turi kumwe n'umugabo akaba ari we wihishe inyuma y'ibi bikorwa byose mubona ahangaha n'ibi twambaye byose watangira wibwira abadukurikiye bahita Nshimimana yani aba ni umu designer aba afite brand yitwa Lee ariko abantu bakunze kwiyita Lee kubera brand yanjye ibi byose mwabonye iyi logo iri hano ya iyi ni brand yanjye. Hari ikintu hano cyacanze nimba ari Telemus nimba ari radio nimba ari ubwire kino kintu ni iki je iyo rero ni nka Telemus cyose washiramo ji cyose washiramo cyayi kuko irashyushya ishizemo ikintu gishyushya kiratinda amashami ikintu gikonje kigatinda ya nakantu keza cyane rero kuyituma nakoze iyo forme imeze nka kaputu urumva gafite swaga kandi imeze nka Telemus zingize ubona urumva ko iyo umuntu akabonye karamucanga bati se aka nta kaputu fakana agatire munsi nyine biramucanga cyane. Hanyuma kuri kano gatabu ka agenda nako ndabona kariho logo yawe nako akatubwiraho gatoya. Ya ka agenda nyine kafasha abantu kwandika ibyo bashaka yaba ari abantu bakunda kwandika ibintu by'indirimbo yaba ari abantu bakunda kwandika amabanga yabo nagatekerejeho kugira ngo ndebe ko nagahereza cyane. Ikintu gisigaye kigaragaramo uko ibintu byo mu Rwanda bisigaye ifite uburyo bigaragara neza cyane mu byo hanze cyane kino myenda nambaye iyo mbwira ko kwanze mu byo iyo myenda rero urabona ko ivanzemo amabara kandi ivanzemo n'amatisi rero ni nk'ari umwihariko wanjye mvanga amatisi nkavanga amabara nako yari tisi iri hejuru byose ni ama gentleman kumva biri classique so ntabwo ari imyenda ihita isaza vuba kuko abantu dukunda imyenda itinda yenda tumarane igihe biterwa ariko nk'uwanjye ufite manda n'imyaka ibiri ufashe neza ariko umuntu wambara umwenda ukubona yawirimo kandi ukumesa umwenda ni ugenda utakaritse ariko njyewe niyo wamesa yego ariko atari cyane imyaka ibiri ukaba usayisaba. Sasa hari abantu tujya tugira inzozi buri wese akumva ashaka kwambara nk'ikintu amaze iminsi atekerezaho umuntu afite kubazanira nka dizayini mukayimukorera
birashoboka cyane uko biya binatubaho nako tugiye ati new design mwayimorera tukamukorera biterwa n'ibihe turimo hari ibihe by'imbeho kumva mu bihe by'imbeho muragomba gukora amajaketi unaregiye ikizuba nabwo tugomba gukora ubwo butisheti unaregiye njya mbyuka ngatekereza ngavuga ati muri iyi minsi ndashaka kwandika abantu ari kujya mu ubona ndavuga ati okay reka nkore ibindi bitasibe uwo wambaye urabona ko wawujyana mu bukwe urabona ko waba ubereye urumva ngo njya ngatekereza ati umuntu ushaka ibikorwa byanjye ushaka kubakurikira cyangwa ushaka kubageraho yabagera hata biroroshye ni kujya kuri Instagram hariyo Lee Collection urasakinga nyine ukatibona hari Facebook hari Lee Collection n'abandi nyine bahita barebana nimero zanjye kuko nkunda kwipostinga ku ma WhatsApp cyane abakiriya bakabibona byose turabibakorera none icyiza cyacu tubageza aho bari No ku bindi biganiro twabasaba umuntu utarakora subscribe kuri La Fotoria Magazine kuri YouTube kwirukiraho agahita kanda kuri subscribe tukaba dukomeza kwikira ibiganiro bimeze neza cyane. Hasta la vista.